sha uyu munsi turabona icyo kurya ko mbona kuri senta nta kigendara. Sha reka dukomeze dutegereze ho gato turebe. Reka dutegereze kuko inzara mfite inyemera gucisha pesi cyangwa turone ku muntu uri butume. Impamvu zaba bari dutangiye gutekereza gukora. Gihoreresha ntabwo uzi ko maze iminsi 3 nanga kunya no gusura kugira ngo nasonze. Kugeza habi gusa nafite ibitwa bibiri bose batara haruguru ngurira akantu tugaga ku ndege. Simumva se narakubwiye uhajya inshuti yagira nkawe. Sha mvuye tugende cyangwa utumenere subira. Oya se kandi nta mugabo isubira ku ijambo yavuze. Bitasha byiza urajyaye ashaka kwamenyera iki cyanara agitwara iki pati bure no umuntu abaza gukosoza amakiki n'amapanci kugira ngo mushaka kumenya aho ngiye nkurikiye maramenya tugeze turashaka kwafunga umutwe niko shabuza aho turibo nabyo nkeneye kumenya ariko ariko intwara ariko mana tubwireke kutubwira nari cyane imbere ku kabotike kusukana kandi bifite byo ko nta kintu mfite se handi urabiduhurebesha ijisho rimwe nureba nabi usibye amafaranga yo kugura isukari yonyine nayo nagarange nayo mu rugo rero umva mbese yazana nyine Ampaye. none se katarange karayo mu rugo rero banumye isukari yazana mu kimwe ariko mwagiye mugira ariko murateta muragura ikiro cy'isukari cya 2 hari ababura kugira ngo tweye ko tugirimo fata yanga ugiye. Oh my god. komande nawe umugome uritonda ugashishikariza abantu kunywa isukari kandi leta idushishikariza kutanywa amasukari mu rwego rwo kwirinda. Umva petit vene man ugura sukari nkuru nayo iramufasha uranyumvira mani ndebera nkuri umuntu abemwigizeho umwana mwiza agashaka ibintu byo kugigira twarekesha abanya babazi ko umuntu arimo arabakinisha abakinga mana mwana ahubwo sika amafaranga kurya tuyabonye waza tukajya kurya tujyana gakora ku cyane tujyana gusura mwana wapi mane reka mbanze nshake nayo gutora mu kibindi imwe yanje utambwira ko utura mu kibindi none leta nidushishikariza gukora mu matsinda kugira ngo twiteze imbere nose ikangurira abantu gukora mu matsinda wigeze umva ikangurira abantu gukorera mu matsinda gabanya amagambo sha dukora akazi hakiri kare shase nenze ko uzambuka ingufu nziza Say they wise. You are a mumu man. hosha ko nagutumye kare kabuje wirakaje nibyo nagutumye utabizanye byagenze gute Jora nyimyo nigiye nagutegereje okay reka tubyihorere mereza amafaranga yanjye kubyiza mbona nayo mfite ngo sabeza uri kuyesha amafaranga yawe bavure mukubwirire rero ukuntu byagenze nagiye hariya hirya ngiye kugura amasukari nuko byagenze nuko byagenze aho barurahaza ndahazi pe aguruka tugenda ahubwo dore uwundi mutungo tugiye kwinjiza mu masegonda make reka ari wowe nyuma twese dutaha ariko aho wahanganze mwemeze mwereke umva uwo mujura nimba mumufasha umukubita inkoni kunda cyangwa se umukure n'inzara mpaka avuze aho bakorana kuko birakabije. God have mercy upon us. nza ariko ko kusayize aransimba cyane mbonye nashyikiye ahubwo man wowe muremure genda ugashiture uhita ukazana kanze mwemeze mute nkasana mwana Ampaye. You be mumu. You think say they wise. Mumu man. Oh my god. rwose boss nyiraho n'umujura dore mugenzi wanjye ko ntawe ndeba sha wakize mu mazi abira we
irancitse sha ariko sha iriyambuka ireke tu izagwa handi Minza ngumbe wewe yana ngumbe Nima mima na ngumbe Minza ngumbe yana ngumbe dore nguriye